mukanya twahariye ubuzima ngiye kuvuga kuri chapitre nziza rwose ni chapitre y'ubuzima bwa buri munsi ni chapitre ijyanye no kunywa amazi no gusubiza uyu mukunzi inzi bitabajije ngo ah nzamugire ya makosa abantu bakora iyo bari kunywa amazi mirongo icyenda na gatandatu ku ijana by'abantu wumve ko icyo kigiranyo kiri hejuru cyane mu buryo burenze rwose mirongo icyenda na gatandatu ku ijana by'abantu banywa amazi mu buryo butari bwo nubwo tuyakenera cyane mu buzima ariko benshi bayanywa nabi burya amazi impamvu tuyakenera cyane hihishemo no kuba mu bitugize byinshi burya n'amazi mirongo itandatu ku ijana by'umubiri w'umuntu mukuru bigizwe n'amazi byonyine umutima n'ubwonko ibi bigize mirongo irindwi na gatatu ku ijana byabyo n'amazi ibihaha nabyo ibi bigize mirongo ine na gatatu ku ijana n'amazi uruhu rwacu ibirugize mirongo itandatu na kane ku ijana byabyo n'amazi imikaya n'impyiko ibi bigize mirongo irindwi n'icyenda ku ijana n'amazi kugeza no ku magufwa ibiyagize mirongo itatu na rimwe ku ijana n'amazi ku bijyanye n'amazi rero twagiye tubivugaho cyane ariko ko wabimbajije reka ngerageze mbikomozeho kuri ayo makosa abantu benshi bakora burya amazi ni ikintu cy'ingenzi mu buzima bw'umuntu mu bigize umubiri wacu hejuru ya mirongo itandatu ku ijana n'amazi harimo n'abajya bavuga ko ari hafi mirongo inani ku ijana ubwo hagati ya mirongo itandatu ku ijana na mirongo inani ku ijana ibitugize n'amazi amazi rero ni ikintu cyo kwitaho cyane iyo ushaka kugira ubuzima buzira umuze akamaro k'amazi ni ntagereranywa mu mubiri muri rusange hari abantu badaha agaciro amazi n'abagerageza kuyanywa bakayanywa mu buryo butari bogo niyo mpamvu ubushakashatsi bugaragaza ko hagati ya mirongo icyenda na mirongo icyenda na gatandatu ku ijana by'abantu banywa amazi mu buryo butari bogo reka rero turebere hamwe amwe mu makosa abantu bakora mu kunywa amazi kandi ayo makosa ashobora no kugira ingaruka mu buzima bwacu icya mbere ikosa rya mbere abantu bakora ni ukunywa amazi arengeje urugero rwawe cyangwa se ukanywa amazi adahagije urugero rwawe wakwibaza ngo amazi ahagije nangana iki arengeje urugero yo nangana iki burya buri muntu wese arihariye ku giti cye n'ingano y'amazi ya buri umwe agomba kunywa igomba kuba yihariye hagendewe ku mirimo umuntu akora hagendewe ku biro bye indeshyo ye imyaka ye n'uko ubuzima bwe buhagaze gusa muri rusange ubushakashatsi bwagaragaje ko umuntu akwiye kunywa amazi hagendewe ku biro bye mililitiri magana abiri z'amazi ku munsi ku muntu upima ibiro icumi birumvikana umwana upima ibiro icumi aba akwiriye kunywa mililitiri magana abiri z'amazi ku munsi yumvikane neza ko umuntu upima ibiro icumi nyine akwiriye izo mililitiri magana abiri nukora imibare urahita ubona ikigereranyo cy'amazi ukwiriye kunywa ku munsi hagendewe ku biro byawe niba mililitiri magana abiri z'amazi ku munsi ariko umuntu upima ibiro icumi birumvikana ko umuntu w'ibiro makumyabiri ni mililitiri magana ane z'amazi ku munsi umuntu w'ibiro mirongo itatu ni mililitiri magana atandatu z'amazi ku munsi ibiro mirongo ine ni mililitiri magana inani z'amazi ku munsi ibiro mirongo itanu ni mililitiri igihumbi z'amazi ku munsi umuntu ufite ibiro mirongo itanu akwiriye kunywa litiri imwe y'amazi ku munsi ntabwo akwiriye kuyirenza iyo ayirengeje aba atangiye kurenza urugero n'iyo agiye munsi yayo aba atangiye gufata urugero rudahagije umuntu ufite ibiro mirongo itanu ni litiri imwe y'amazi aba akeneye ku munsi umuntu ufite ibiro mirongo itandatu ni mililitiri igihumbi magana abiri ubwo ni litiro zirenzeho ni litiri imwe n'ibice magana abiri mililitiri igihumbi magana abiri hanyuma umuntu ufite ibiro mirongo irindwi ni mililitiri igihumbi magana ane ubwo ni hafi litiri imwe n'igice umuntu ufite ibiro mirongo inani ni mililitiri igihumbi magana atandatu umuntu ufite ibiro mirongo icyenda ni mililitiri igihumbi magana inani umuntu ufite ibiro ijana ni mililitiro ibihumbi bibiri ubwo ni litiro ebyiri bigakomeza gutyo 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 ayo niyo mazi ubushakashatsi bugaragaza ko ariyo mazi abantu bakwiriye kunywa atarengeje urugero akaba
atari no munsi y'urugero. Aya mazi avugwa hano ariko ni muri rusange yabaturuka mu byurya bisanzwe, mu byunywa bisanzwe, ayo yose agomba kugeza kuri ibyo bipimo mu mubiri wawe. Niba rero ukunda kunywa cyane cyangwa se kurya amafunguro n'ubundi yiganjemo ifite amatembabuzi, urugero imboga n'imbuto n'ibindi bitandukanye, nibya bindi ngunda kubabwira byo kurya amazi. Kurya amazi no kurya ibiribwa byiganjemo amazi bigibuze hejuru ya 60% mu bibigize bikaba ari amazi. Umuntu nk'uyu rero we ashobora gukenera kunywa aya mazi asanzwe makeya ugereranyije n'urya ibiribwa bitabamo amazi menshi. Niyo mpamvu kunywa amazi bijyana n'imibereho y'umuntu ku giti cye, ntabwo ari ibintu byo kwiganana. Gusa muri rusange ku muntu mukuru ugejeje imyaka y'ubukure, amazi ahagije ni hagati ya litiro imwe na litiro ebyiri n'igice ku munsi. Ibyo ntago byakugiraho ingaruka. Nubwo biriya bipimo navuze haruguru ari byo bya nyabyo, ariko unarengeje, ariko nturenze litiro ebyiri n'igice ku munsi, ntabwo wagira ingaruka cyane. Ariko byajyanira n'inyine n'ibiro bya birumvikana. Kubera ko iyo urengeje litiro ebyiri n'igice ku munsi, niho utangira kuzungera, impyiko zikora akazi kenshi, bikaba byazitera kurwara. Izo ni ingaruka zo kunywa amazi menshi. Imyunyu ngugu iragabanuka mu mubiri cyane, izo nazo ni ingaruka zo kunywa amazi menshi. Imisemburo imwe n'imwe y'umubiri igatakaza. Ubugenzuzi, izo nazo ni ingaruka zo kunywa amazi menshi. Ni ukuvuga kutarenza byibuze litiro ebyiri n'igice. Iyo urengeje litiro ebyiri n'igice uwakabije cyane. Ariko aho ngaho ni mu buryo bwahuranyije, ntabwo ari uburyo bupimye. Uburyo bupimye ni buriya navuga garuguru. Biterwa n'umuntu n'imibereho ye. Irindi kosa abantu bakunze gukora mu kunywa amazi ni ugukunda kunywa amazi akonje cyane, bikaba akamenyero. Akenshi iyo hashyushye cyangwa se umuntu akaba amaze gukora akazi kamusaba ingufu, ashobora kumva ashaka amazi akonje yavuye muri firigo. Ibi wabikora rimwe na rimwe. Ariko kubigira akamenyero ntabwo ari byiza rwose ku bantu bifuza ubuzima buzira umuze. Burya ibintu bikonje binaniza urwungano ngogozi. Ni nko kunywa inzoga ikonje cyane, kunywa ikinyobwa runaka kivuye muri firigo gikonje cyane, ntabwo ari byiza. Binaniza urwungano ngogozi. Hari ikigereranyo cy'ubushyuhe ibiribwa n'ibinyobwa bigomba kuba biriho kugira ngo bigogoreke neza. Iyo bikonje rero bisaba umubiri gukoresha imbaraga nyinshi mu kubishyira kuri icyo kigero cy'ubushyuhe. Izo mbaraga umubiri utakaza rero by'umwihariko urwungano ngogozi birarunaniza cyane ku buryo birugora kugogora neza ubundi bwoko bw'amafunguro uri bufate. Amazi akonje cyangwa se ibinyobwa bikonje bihungabanya amatembabuzi afasha mu igogora. Byaba byiza rero buri gihe wimenyereje kunywa amazi adakonje ukanywa amazi asanzwe rwose. Byaba na byiza ahubwo ukanywa amazi ashyushye akazuyaze, ariko mu buryo nyine budakabije. Amazi ashyushye afasha igogora, afasha mu mitemberere y'amaraso, akanafasha mu koza imiyoboro y'amaraso. Ariko mu gihe ibintu bikonje binangiza n'abasirikare b'umubiri, bigatuma ubudangarwa bw'umubiri bugabanuka. Ahandi umuntu atangira kurwaragurika kubera ko umubiri we urahazaharira, abasirikare bo kumurinda barahazaharira. Ikindi kintu abantu bakora iyo bari kunywa amazi kandi kikosa ni ukugotomera vuba vuba, guruguruguruguruguruguru. Kugotomera vuba vuba amazi menshi usukayo ni irindi kosa abantu benshi bakora. Ibi ngibi bihungabanya urwungano ngogozi, bishobora guhungabanya aside yo mu gifu, bikaba byateza ibibazo bishamikiye cyane kuri aside. Uburyo bwiza bwo kunywa amazi ni gahoro gahoro. Umira intama imwe ugategereza gato, ukongera ukamira indi ntama ugategereza gato, gutyo gutyo. Iyo wanyoye amazi witonze uzanabicunge neza, ushaka kwihagarika gakeya ku munsi kubera ko umubiri uyanyunyuza neza kurusha umuntu wayanyoye huti huti agotomera. Kubera ko amazi ntabwo atinda cyane mu rwungano ngogozi. Nubwo wanywa amazi make ariko ukayanywa gahoro gahoro, ashobora kukugirira umumaro kurusha umuntu wanyoye menshi huti huti. Irindi kosa rikomeye abantu bakora mu kunywa amazi hari ukuyanywa uri kugenda n'amaguru, cyangwa se kuyanywa uri kwirukanka uri nko muri siporo, cyangwa kuyanywa uhagaze. Amazi anyoye gutyo ntabwo umubiri uyanyunyuza neza. Ni kwa kundi usanga umuntu akunze kunywa amazi ariko agahora n'inyota, agahora yumagaye kandi anywa amazi. Nuko ayanywa nabi bigatuma atamuyoboka. Ibi ngibi bishobora no gutuma mu mpyiko ndetse no mu ruhago hahita hitekeramo imyanda myinshi, bikaba byateza ibibazo impyiko. Hari abantu benshi barwara impyiko kandi batanywa inzoga. Yajya kwa muganga akamubwira ati izo mpyiko zawe ko zatewe no kunywa inzoga cyane byatewe n'iki?
kandi ari ukunywa amazi nabi. Ugasanga nywa amazi nabi, amazi agahita amanura imyanda akayijyana mu mpyiko bikitekeramo ari byinshi. Ku buryo bareba impyiko ze bakabona zimeze nk'iz'umunywi w'inzoga. Kandi watajya nywa inzoga ni ukunywa amazi nabi. Bishyira ku gituti impyiko bikaba byazinaniza. Iyo bikabije rero zishobora kurwara. Uburyo bwiza bwo kunywa amazi ni ukubutuje wicaye ahantu hamwe. Nta kintu kikwirukanze, ukayanywa gahoro gahoro. Niyo mpamvu bakugira inama yo kunywa amazi mu gihe udafite inyota. Nta mpamvu yo kunywa amazi ari uko inyota ije. Aho yaboneye ujye uyanywa gahoro gahoro, umwe make make gahoro gahoro. Irindi kosa abantu bakora banywa amazi ni ukuyasomeza ibiryo. Kuyanywa ugiye kurya cyangwa se kuyanywa ako kanya ukimara kurya. Ibi bica intege mu buryo bukomeye urwungano ngogozi bigatuma rudakora neza, bishobora gutuma aho kugira ngo ibiryo bikuyoboke ahubwo bikugwa nabi, bishobora gutiza umurindi umubyibuho ukabije n'ibindi bibazo by'ubuzima nko gutera ikirungurira, bishobora no kugira ingaruka ku mutima. Ni byiza kunywa amazi iminota 30 cyangwa isaha mbere yo gufata amafunguro na nyuma yo gufata amafunguro bikabuko, ukanywa amazi nyuma y'iminota 30 cyangwa isaha. Aho kunywa amazi uri kurya burya wakoresha ibindi biribwa wenda byoroshye, urugero nk'isosi ku mafunguro mu rwego wenda rwo kuyoroshya. Aho kugira ngo ukoreshe amazi buzi wakoresha amasosi cyangwa se ukarya amafunguro yoroshye atagusaba gusomeza amazi. Irindi kosa nasorezaho ariko ryo ridakabije cyane nk'aya mbere naryo rikorwa n'abantu cyane igihe banywa amazi ni ukunywa amazi bari muri siporo. Abantu benshi barabikora. Igihe wumva umubiri uri kuyagusaba nta kibazo wasomaho ariko ntumwe menshi, intama imwe cyangwa ibigire biba bihagije mu gihe uri gukora siporo. Ariko gufata igicupa cyose cy'amazi ukagihirika uri gukora siporo niko sarikomeye. Ibyiza no kunywa amazi mbere y'isaha ngo ukore siporo ndetse na nyuma y'isaha umaze gukora siporo. Rero namwe mu makosa abantu benshi bakora mu kunywa amazi wari wasabye iyi chapitre, tumushimire cyane. Urumva ni ikintu cyiza abantu benshi bakwiye kumenya mu rwego rwo gusigasira amagara yabo. Yubahwe rero rwose, gusigasira ubuzima ni intego nyamukuru yacu twese.